Yambereye wa musaza wa wundi ugira amahane, ujya ukunda guca hano hepfo avuye mu isoko. Papa Manuel. Kagira amahane papa. Amahane ahubwo kugira vuba. Adusanzemo yazitwaka kandi n'igihe twahereye dutashya. Kugira vuba tugahambira tukagenda. Umusaza ukuntu agira amahane papa. Wa wundi ni mubi cyane, ahubwo nagufashe. Ese papa, papa araje. Yego umusaza. Wabikoze ninde wazanye mu ishyamba ryanjye? Nawe. Ninde wazanye mu ishyamba? Tuba tuje gutashya udufi dukeya. Ya, ndabarahira. Ubwira icyo gikorwa cyawe gihagarare. Ubwo uretse. Wababare sogoko. Niko mwabikora kimwe. Karame. Ninde wazanye mu ishyamba? Sogoko, watubabare. Ninde wazanye mu ishyamba ryanjye? Nyine. Ntabwo ninde wazanye mu ishyamba? Ni udukwi twaba tubonye hano ku muhanda, ntabwo Niko. ntabwo twari Niko dusanzwe ndaza dukora aha ngaha. Ndabona mudugudu. Ibi bintu none Tubabara iri shyamba ntabwo ryanjye. tuzongera, ntabwo Aha tuzongera. hantu ibiti barabimaze ibi byose. Ntabwo tuzongera, ntabwo ari twebwe, ariko nuko tuba tutubonye gutya Ya. twigendera nyine. Ndabafashe mwana. Ndabafashe narababuze. Oya, ntabwo tuzongera, ni ukuri. Tubabarire umusaza, tubabarire. Mwe muhagaze. Run, run. Izi nkwi zo zose murazitwara muzijyane mu rugo. Mu rugo iwawe? Iwacu? Watubabare. Turazijyana, ntabwo tuzongera, ni ukuri. Ntabwo muzongera. Ntabwo tuzongera, mutubabarire, ntabwo Njye namushaka tuzongera. mu ishyamba ryanjye. Ntabwo tuzongera. Namushaka mu ishyamba ryanjye. Nabarakira nyanjye tuzabarakira. Tuhambira twigendere nyine, ntabwo tuzongera. Muri kumva? Ntabwo Ntimuzagaruke tuzongera. muri ishyamba. Ntabwo tuzagaruka. Ubwo uretse ko nari mvuye no po urabona ko koko byari kugenda bite? Mwe kuzarimaraho. Oya, ntabwo twari kuzarimaraho. Ngaho naduhambire ubundi uratukujyane mu rugo Murakoze. muzasubiremo. Murakoze. Hambira vuba ubundi ugende. Muzasubiremo, muzasubiremo. Umugisha. Muzasubiremo. Ese muvuye he umusaza? Bo bwire ko mu kirambo. Mu Kirambo. Nabwiye ko na muhungu wanjye wa wundi utwara imodoka muri Kenya. Utwara imodoka? Ajya uramugira utwara imodoka? Ndamugira. Eh. Ndamugira. Sibone yabaye umuzungu. Yabaye umuzungu cyane, ngiye mutuje. Ubu yaranabyibushye yonganye mu musozi. Njya mutuje uriya ukuntu atwara imodoka. Buriya ni ukuvuga ngo yajyaga mu imbere, ngiye nkajya inyuma. Nyuma gutya se? Inyuma Cyangwa yiwe gutya nyine. Gutya. Inyuma ye gutya. Noneho nkagira nti Ukahe? Buriya urumva? Noneho nkamubwira nti mbo ngiye kukuyobora. Uri kubyumva, ndi kugutoza. Uranyumva? Mbo noneho rero nkamubwira nti twagiye. Gutya. Nikomeze uze. Nikomeze uze. Gutya. Komeza uze dawe. Nikomeze uze. Nawe agashyiramo cya kintu kigira, noneho nkamubwira nti shyiramo cya kintu kigira ngo nda. Akajya imbere se cyangwa akakomeza akaza inyuma? Nawe imodoka ikagize agashyiramo ngo nda nda, nawe nkagira nti komeza uze dawe. Komeza uze. Ubwo akagumya akaza. Komeza uze. Komeza uze. Ni komeza uze dawe. Akagumya akasunika gutya yegera Rimwe inyuma. rero ikimodoka bagitaye hehe? Bagitaye mu muke. Aha, okay. Ndamubwira nti aha niya niriko sha siko nzi ko nakwishyuye amashuri iri mukayibona yaje muri enveloppe kigitaye mu mufure. Mu mufure. Mu muhogo kigira saba. Ndavuga nti rero ubwo leta permis yikwambura. Yo, ahita bayimwaka se cyangwa Rétroviseur imaze iki? Ya cya kirahure kiba kiri imbere. Ye, kiba kiri aha imaze iki? Ahubwo ikigo nakiyobora kikajya kigira imodoka kigitungisha. Kigenda kigira Kiyegera kwa kundi. Avuga niwo karindagira imodoka izungisha amabuno. Permis baguhaye ni ikimaze ni ikigoryi kiba kirasize mu mufurege. Mbega ko Gisubiza ku ishuri ni ukuboko cyanjye cyatsindiwe. Yewe. Jya hanze. Nye, nta kibazo nyine, muzakomeze nyine mumwigisha azabimenya. Yewe, nzakotana, nzakotana. Ngayo nguko rero muhungu wanjye.